Ikintu cyiza wakagombye gukora buri munsi kigatangiza umunsi wawe, ukirirwa umeze neza, ukirirwa ari umunsi w'umugisha, ni ukubyuka ukiragiza Umuremyi wawe, akabana nawe mu byo uri bwirirwemo umunsi wose. Iyo wiragije Imana mu gitondo, Imana nayo yirirwana nawe mu byo waba urimo byose, muri buri ntambwe yose uri butere. Uyu munsi rero tugiye gusaba Imana kugira ngo ibe umurinzi wacu, ibe mu ruhande rwacu uyu munsi, iturinde icyaza mu nzira zacu zose, umunsi wacu kugira ngo wirirwe umeze neza, wirirwe ari umunsi w'umugisha. Nongeye kubaha ikaze kuri The Way Series, aho twatangiye uru rugendo rwo guhugurana, tugashyigikirana, tugakomezanya muri iyi nzira, muri ibi bihe bya nyuma. Mureke rero dufunge amaso, dusengere hamwe. Yahuwa, turagushimiye kubw'uyu munsi uduhaye. Turagushimiye ko tubyutse turi amahoro, ukaba wongeye kuduha andi mahirwe yo kubana nawe uyu munsi. Iki gitondo dufunguye amaso, turagushaka ngo uze mu ruhande rwacu. Data mwiza, turagukeneye uyu munsi. Ntabwo tuzi ibiri butubeho. Icyo tuzi ni uko turi kumwe nawe, nta cyadutera ubwoba. Nk'uko ijambo ryawe ritubwira ngo uzatujya imbere, uzabana natwe, ntuzadusiga, ntuzaduhana. Iryo ni ryo sezerano tugenderaho uyu munsi. Ubane natwe kuri uyu munsi dutangiye, twumve ko uri kumwe natwe mu byo turi bwirirwemo byose, mu byo turi bukore byose, mu byo turi buvuge, uturinde amagambo atagushimishije uyu munsi, turangwe n'urukundo rwawe. Yahuwa, turakangutse, utwuzuze umwuka wawe, tugushimishe amagambo n'imirimo, twitange tube igitambo cyo kuguhimbaza, tugukorere dufite umwete ukwiriye, twange uburiganya bwose, twibuke yuko Yahuwa ureba ibyo mu mitima kandi utagira icyo uhishwa. Data, utubere umucyo kugira ngo tumurikire abafite umwijima mu mitima. Tugushime iteka ryose, tukuririmbire indirimbo ziguhimbaza. Nubwo urupfu rwadutungura cyangwa yahusha akagaruka uyu munsi, bisange dukiranutse. Yahwa, tuguhaye uyu munsi, ni uwawe, ntituzi ibiri bube, turagushaka uyu munsi ngo uturengere muri byose. Yahusha Hamashiya, utubere amahoro yonyine, utubere ibyishimo biruta ibindi byose, ibituma tukwizera byose ubiduhe. Icyo tugushakaho uyu munsi, Data, kiruta ibindi byose, ni uko utuboneza, twirirwe dutunganye, twirinde ibyo udashima, tugushimishe Mwami. Turi abanyantege nke muri byose, gusa Mwami ntutuyoberwa, uzi akaga tuba turimo, ujya uturengera. Twemere rero, twemere ibyanditswe byawe byera, twubahe amategeko yawe, ubuntu bwawe butubeho. Yahusha, tuba imbata zawe, tugukorere gusa. Utwumvire Data, uduhe ku mpano zawe, tugire umutima umwe utishakira ikindi keretse gukora ibyo udushakaho. Mwami, tugumane nawe uyu munsi wire, kuko ntitwabaho tutari kumwe nawe. Uyu munsi twumve ijwi ryawe kandi ntitwinangire imitima. Utuyobore inzira nziza Yahuwa, abarwayi ubane nabo, abakene ubahe imigisha myinshi, kandi abagize ibyago nabo Mwami ubakomeze bagotwe n'urukundo rwawe, ineza yawe ibabonekeho. Yahuwa nyiri ibyiza byose ushimwe. Mwami udahinduka, tugumane, tukwishingikirizeho Mukiza, turusheho kukwegera, twe kuba kure y'ineza yawe. Uyu munsi nerekane icyubahiro cyawe mu byo nkora byose, akanwa kanjye kavuga ibyo utubwiriza, kandi Data, imigambi yanjye n'inama zanjye binyemeze ko ari wowe Mwami wenyine ibihe byose. Ni wowe Data, ni wowe uhaza kwifuza kwiza kose niyumvamo. Ni wowe mutsima w'ubugingo n'amazi mazima. Iyo nishwe n'inyota n'inzara, ni wowe ujya umpaza. Turi muri wowe, Mukiza, ntacyo tuzifuza ukundi. Twambika intwaro zawe uyu munsi ziturinde umubi iteka ryose, Data. Tumurikirwe n'ubuntu bwawe kandi utumanurire imigisha yawe watugeneye uyu munsi. Twirirwe mu mucyo wawe, udutegurire inzira kandi uturinganirize n'ibyo waduteguriye uyu munsi. Turakwizeye, Mwami, vugana natwe Data, bana natwe mu byo turi bwirirwemo byose. Ni mu izina ry'Umwami wacu n'Umukiza Yahusha Hamashiach dusenze twizeye, amen. Haleluya, muhabwe umugisha, muhimbaze Yahwa.